Ibakwe inama y'umunsi. Igihe kimwe umugabo w'umwubatsi wari umukire wari ukuze ageze mu zabukuru yabwiye abakozi be ko yifuza guhagarika umwuga we kuko yumvaga ananiwe, yumvaga ashaka kujya kuruhuka, akaguma iruhande rw'umugore we n'abana. Abakozi yakoreshaga barababaye ariko ababwira ko umwanzuro we ari ntakuka. Mu bakozi benshi yari afite harimo umwe yizeraga wamwubakiraga inzu neza kandi ikomeye. Yakoraga nk'uwikoreraga kuri iyo bwabaga ariko akubaka inzu mu buryo bwiza kandi bunoze, agakoresha ibikoresho bikomeye maze inzu ikaramba. Yari umukozi mwiza, yari uwo kwizerwa. Wa mukire arimo aganira n'umukozi we wo kwizerwa aramubwira ati, mbere y'uko nsezera uyu mwuga ndashaka kunyubakira indi nzu nziza nk'uko usanzwe ubikora, wenda ikaba ariyo ya nyuma. Wa mukozi arabyumva maze arabyemera ati, nzayubaka databuja. Wa mukozi n'agahinda kenshi yubatse yanze atekereza ko ariyo ya nyuma, agiye kubura akazi ke, agiye kubura umushahara we wa buri kwezi, maze ayubaka nabi koko. Akoresha ibikoresho bya pirata avuga ko n'ubundi se ko ariyo ya nyuma, kuyikomeza ntacyo bimaze, arangije arayisondeka koko. Yanze arayubaka arayirangiza. Ku munsi wo kuyitaha ahamagara sebuja ati, inzu yuzuye byose bimeze neza, ibyo wansabye byose narabikoze, ushatse wayitaha noneho. Wa mukire araza azenguruka yanze akayireba, agakora ku bikuta akareba hirya no hino akareba inzugi. Wa mukozi nawe ati, urumva ko ari inzu ikomeye? Sebuja ati, ndabibona koko irakomeye. Nyamara yigizaga nkana kuko nawe yari umuhanga mu bwubatsi, yarabibonaga ko isondetse. Bamaze kuyizenguruka ayihagarara imbere arangije abwira umukozi we ati, warakoze kumbera umukozi mwiza wo kwizerwa, iyi nzu nakubwiye ngo nyubakire ni impano nashakaga kuguhana na gusezeraho bwa nyuma. Aramubwira ati, iyi nzu ni iyawe. Amufata mu biganza amuha imfunguzo zose z'iyo nzu, arangije yatsa imodoka yari igendera. Wa mukozi yaguye mu kantu, yasigaye ababaye yibaza uburyo yubatse inzu nabi, akayisondeka mu buryo bwose bushoboka ngo azi ngo ari guhima bosi we wamusezereye ku kazi, kumbe niwe warimo wihima, ariko yicuza amazi yamaze kurenga inkombe. Inama y'umunsi. Natwe hari ibyo dukora twibwira ko turimo duhemukira abandi, turimo duhima abandi, nyamara ari twe twihemukira. Twitondere ibikoresho dukoresha turimo twubaka inzu z'abandi, ntawamenya hari igihe izo nzu twubaka arizo tuzaturamo mu gihe kiri imbere. Byaba byiza tuzubatse nk'abazazituramo.